ubuhanganjye bw'ibihugu nibwo tugiye kugarukaho mu kiganiro inzira y'ibihe. Ni kenshi kandi kuva kera wumva ngo ibihugu by'ibihangange mu isi, ukumva hari n'amatsinda bibarizwamo, ariko igihugu kigera kuri iyi ntera byagenze bite, kandi ni ibihe bihugu bwo byumvikanyweho uko ari ibihangange mu isi byaba muri ibi bihe no mu byashize? Ni ryari igihugu runaka gishyirwa mu byitwa Great Powers cyangwa Grand Puissance, Superpower cyangwa Superpuissance, indi ntera yisumburaho mu by'ubuhangange ku bihugu? Inzira y'ibihe kuri Radio Rwanda ni buri ku isabato saa sita z'amanywa no ku wa kabiri saa mbiri mu ijoro. Ndi Alphonse Muhire Munana. Mu gisobanuro nyirizina, igihugu kugira ngo gishyirwe mu by'ibihangange mu isi kibanza kuba ubwacyo ari leta yigenga igihugu kwacyo, noneho bikagira igihe byemezwa ko gifite ubunararibonye n'ubushobozi bihagije bwo kuba cyaganisha ibintu mu nzira kibyifuzamo ku rwego mpuzamahanga. Ni ukuganisha politiki n'ibikorerwa mu bindi bihugu mu nzira kibyifuzamo. Igihugu bwo kigira n'uruhare rukomeye mu bibera ahandi mu bindi bihugu. Icyo kikaba kimwe rero mu biba ari ibihangange mu isi. Ibyo nabyo muri make bituma kimwe mu biranga igihugu cy'igihangange mu bindi, aho ngaho gihinduka ingufu zisumba iza byinshi mu bindi bihugu bisigaye. Ingufu muri ibi bikurikira: igisirikare n'ubukungu, kongeraho ingufu mu bya diplomasi n'imibanire, noneho kikarenzaho na soft power, ubushobozi bwo kuganisha abandi mu nzira cyifuza binyuze mu kubibemeza bakabikora bagakurikira bitarinze biba hard power ngo byose bibe byasaba ko hitabazwa igisirikare cyangwa se izindi ngamba z'ubukungu. Aho noneho nabyo bigatuma ibindi bihugu bisigaye noneho byo biba biri mu bindi byiciro nka small na middle powers, bibanza ubwabyo no kumvikana na cya kindi cy'igihangange mbere yo gushyira mu bikorwa ibyo byifuza gukora, icyo kikabanza kubyemera nabo bakabona noneho kubikora. Ni ibihugu bwo bitari na byinshi bishyirwa ku rutonde rw'ibihangange muri ubwo buryo Great Powers cyangwa Grand Puissance Mondiale. N'ubwo urutonde na rwo rudasiba guhindagurika bijyanye n'igisobanuro, ariko byinshi muri ibyo bihugu n'ubundi usanga ari bimwe bigarukwaho. Ubundi ugasanga nanone biri muri ayo matsinda y'ibihangange ari byo bihura bikagenzura ko ku bushobozi bw'ikindi gihugu runaka babona ko kiri ku ntera yabo kibegera, ubwo bakemera noneho nacyo ko ari igihangange kigenzi cyabo bakacyakira mu itsinda ryabo. Ni ibintu byagiye bikorerwa hanini mu biganiro by'inama mpuzamahanga zitandukanye zagiye zihuza ibingibi by'ibihangange gusa, nka Congress of Vienna, Congrès de Vienne yo mu 1814 kugera mu 1815 yateranye igambiriye kugena politiki nshya n'imirongo ngenderwaho mu Burayi bwa nyuma y'intambara za Napoleon. Aho ni naho ubuhangange bwa buri gihugu n'uburenganzira bwacyo ku bindi bisigaye ubwo bwagenewe muri ibyo bihe. Ahanini nta kabuza ubwo ubuhangange bukanahuzwa neza n'abagiye bagira uruhare rukomeye kurusha abandi mu gutsinda Napoleon Bonaparte muri ibyo bihe warugambiriye nawe kwigarurira Uburayi bwose bugahinduka hafi koloni y'Ubufaransa bwe. Mu bihe bya vuba nanone ubuhangange bw'ibihugu ntabwo bubura kwemerezwa mu matsinda nk'inama y'umutekano y'umuryango w'abibumbye l'ONU n'andi mahuriro y'ibihugu bike by'ubuhangange budashidikanywaho na busa nk'iryitwa itsinda rya barindwi Group of Seven, G7 cyangwa G7 barindwi. Abo ni ibyo bihugu bwo birindwi biza imbere y'ibindi byose bisigaye mu isi mu by'ubuhangange. Itsinda ry'ibihugu birindwi by'ibihangange kurusha ibindi mu isi bikaba Canada, Ubufaransa, Ubudage, Ubutaliyano, Ubuyapani, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni urutonde rutakabuzeho Uburusiya, ariko mu myumvire n'amatwara ajya atandukana cyane ni Uburusiya buribarizwamo ubundi bukavamo, bwigeze no kubarizwa muri iri tsinda rihinduka icyo gihe noneho G8 cyangwa itsinda ubwo ngubwo ry'ibihugu munani by'ibihangange kurusha ibindi mu isi kuva mu 1997 kugera mu 2014, ikaba ari nayo mpamvu aba ngaba muri G7 mu nama zabo nabo batabura ubwo ngubwo no gutumira ibindi bihugu babona bizamuka cyane mu buhangange cyangwa nanone imiryango y'ibihugu bindi bihurira mu y'ubukungu no kwishyira hamwe kwabyo. Ariko muri rusange n'ubundi byo ngibyo birindwi nibyo IMF, ikigega mpuzamahanga cy'imari, kiba kigaragaza ko biri imbere cyane y'ibindi byose bisigaye mu by'ubukungu ku buryo ibi birindwi mu mibare usanga byihariye hafi 60% by'imari n'ubutunzi bwose bw'isi bwabarirwaga ubwo ngubwo nko muri triliyoni 317 mu mwaka w'2018, bikaba ibihugu bwo binarenzaho umwihariko wundi wo kugumana imikoranire n'ubuhahirane bya hafi mu by'igisirikare n'ubwo bukungu bwabwo, bigasa n'ibigambirira buri gihe gufashanya hagati yabyo kugira ngo byigumire muri iri tsinda ry'ibihangange gusumba abandi bose basigaye mu isi.
ku buryo yewe ngo bisa nibigambirira ko hatagira ikivamo muri ritsinda rya barindwi ngo gisimburwe n'ibindi bihugu ari nabyo byitwa guhinduka ku ikarita y'ubuhanganjye mwisi icyo ngicyo kikirindwa. Muri rusange ibigenderwaho kimwe n'urugo rutonde rwabyo ibihugu by'ibihangange ni ibintu byagiye bihindagurika uhereye icyo gihe nyuma y'intambara za Napoleon mu myaka y'1814 na za 1815 gutyo ubuhangange bw'ibihugu bwongeye gusubirwamo kenshi ariko byihariye noneho na nyuma y'intambara ya mbere y'isi ubwo buhangange bwongera nanone gusubirwamo mu ntambara ya kabiri y'isi. Ni intambara ngari muri rusange intambara nini zagiye zirangira zihita zinagena politiki impuzamahanga isiganishwamo igomba kugenderaho ubuhangange bw'amahanga bukabanza kukanya guhita bugendwa nabo ku ruhande rw'abayitsinze. Mu mateka rero ku mpamvu nk'izi ngizi tugarutseho mwisi hagiye haduka ibihugu byinshi cyangwa se ubwami n'ubwami bw'abami byagiye bifata umwanya w'ubuhangange n'ubugenzuzi ku bindi bice bigari by'isi. Igihe cya kera gishoboka haba haragarutswe ku buhangange bw'ibihugu ni mu kinyejana cya gatatu ubwo umuhanuzi w'umuperse witwaga Mani mu nyandiko ze za kera iza mbere yashyize ahagaragara yatondekaga ubwami bwari ubw'ubuhangange mpuzamahanga bidasubirwaho akabutondeka icyo gihe muri ubu buryo. Ku mwanya wa mbere ubwami bw'abaromani hagakurikiraho bw'abashinwa n'ubw'Aksum hakaza noneho bw'abaperse. Mu bihe by'intambara za Napoleon mu Burayi izo igihe zabereye kirazwi neza neza n'ukuva tariki 18 Gicurasi mu 1823 kugera kuri 20 Ugushyingo mu 1815 ni ibihe umudiplomate w'umunyamerika James Monroe waje no kuba perezida wa gatanu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiraga ati cyubahiro no kumvikana igihugu kigira ku bindi buri gihe nta handi kiva hatari mu ngano ibyo bihugu byombi biba bifite ihwana neza neza nanone n'ubushobozi bwo kugirirana nabi biba bisanganywe. Ni ikihe cyabasha kurwanya ikindi kikagitsinda bitakigoye icyatsindwa nacyo kiba kibizi ibyo bikagena imibanire yabyo byaba ari ibyatsinda mu ntambara n'insinza kukanya ntihagira uwamenya uruhande yajyaho ibyo ni ibihugu nabyo byubahana bidasanzwe bikirinda no gushotorana. Iyo niyo mpamvu nta gihugu na kimwe gikwiye kujenjekera ibijyana no kubaka ubushobozi bwacyo bwo gukora intambara. James Monroe. Mu bihe byakurikiyeho mu nama mpuzamahanga ya Vienna ku itariki 12 Gashyantare mu 1814 Lord Castlereagh wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza nawe yaragize ati ubwumvikane bwagezweho bururushye cyane kubyumva ni ugukora ku buryo duhindura ikarita y'ubuhangange bw'ibihugu mu Burayi ibintu noneho byose ndetse no mwese bikagenda bikorwa ku buryo ahubwo na kimwe mu by'ibihangange kizagerageza na rimwe guteza intambara nk'iziheruka ibindi by'ibihangange bisigaye byose bizahindukiza intwaro zabyo akaba ari cyo bizitunga bikirwanya mu gihe icyo nacyo cyagerageza kubangamira amahoro y'umugabane w'u Burayi. Icyo gihe ni inama ya Vienne ubwo yarangiye igennye ibihugu by'ibihangange byari byo mu Burayi bigirwa bitanu biyobora Uburayi n'isi muri rusange bikereka abandi basigaye bose aho ibintu bigomba kunyuzwa ibyo bihugu rero by'ubuhangange bikaba byari ubwami bw'abami bwa Autriche, Ubufaransa, Prusse, Uburusiya n'Ubwongereza. Ibindi bihugu byakurikiragaho mu buhangange noneho buri hagati no hagati mu kinyejana cya 19 byari Espagne, Portugal na Suède nabyo byagishwaga inama cyangwa bikabanza kubazwa icyo bitekereza kuri politiki zashingwaga icyo gihe mu nama ya Vienne ariko bitari nanone ku rutonde rwa mbere rw'ibyo bitanu byari by'ubuhangange bubanza imbere yabyo. Nuko ikarita y'ubuhangange bw'ibihugu muri rusange kimwe n'amatsinda y'ibihangange ku bihugu yagiye yirema bakishyira hamwe noneho baganisha isi mu mirongo bagena ariko nyuma ya Congrès ya Vienne twagarutseho noneho muri bya bihugu bitanu by'ubuhangange ubwongereza busa n'ubwishyize ku ruhande burazamuka cyane gusumba bine bindi bisigaye burabirenga kure cyane ahanini bubikesha igisirikare cyabwo kirwanira mu mazi hamwe n'ubwami bw'abami bugari cyane ubu bwongereza bwari bumaze gushinga mwese ku buryo ari ubwongereza butari bugifite naho bwagereranirizwa n'ibyo bindi n'ibisigaye byo byari great powers bwo bugira noneho kuyindi ntera yo hejuru bo ba super power. Abongereza icyo gihe bari bageze mu bushorishori bw'ubuhangange bw'iswe Pax Britannica ni hagati y'1815 n'1914 ari nabwo bwagarukwagaho nk'umupolisi w'isi global policeman. Icyo gihe ubwami bw'abongereza bwari bumaze kwiyomekaho kilometero kari miliyoni 26 zose z'ubutaka bw'isi n'abaturage miliyoni 400 mu bice bitandukanye byayo
bwari bumaze kurenga kure cyane abo bandi bane nabo bari bihanganje ko byumvikanyweho mu nama ya Vienne Autriche u Bufaransa Prusse n'u Burusiya aba basigara ari ibihugu by'ubuhanganje nyiri ntawo bavanye ku rutonde ariko ubwongereza noneho bwo bujya mu mwanya wo kuba igihugu cy'igihanganje ariko bwacyo cyonyine cyagenzura isi kikagenzura n'ibindi bisigaye by'ibihanganje ahubwo nk'ibyo bine bo ba super puissance mu gihe ibyo bine bindi byasigaye nyine ari grande puissance mondiale. Guhangana noneho hagati y'ibi bihugu byagenzuraga uburayi ndetse n'isi muri rusange uko nguko byari bitanu ubwo n'ubwongereza nyine bukibirimo nibyo byaje gusunikira wari chancelier w'Ubudage icyo gihe nabwo bwazamukaga cyane mu burayi kugira ati politiki zose ubu ngubu zigomba kuganisha mu ihame rimwe ryonyine kubarizwa buri gihe mu bihanganje nibura bitatu bya mbere mwese duhereye ahangaha mu burayi kuko ubu ngubu wari n'umugabane uyobowe na batanu batizewe neza basa n'abasazi mu byo bakora. Uhereye ubwo ubwongereza bwo bwakomeje kuzamura n'ubundi buhanganje bwabwo binyura hanini no mu bwami bw'abami bugari bakomezaga gushinga mu bice byose by'isi abari uko Ubudage nabwo bwarimo gushinga ubwami bw'abami bwabwo kuva mu 1817 ku mpande zombi rero Abadage n'Abongereza icyo gihe nibo bazamukaga cyane mu byo bugenzuzi ku bindi bice bigari by'isi no kugena uko byinshi bikorwa hose mu isi mu gihe none hahubwo babandi bane bari basigaye mu mwanya w'ubuhanganje bushaje bahawe n'inama ya Vienne bari mu Burusiya Autriche Hongrie Ubufaransa na Prusse abunga b'ubukungu n'ubuhanganje bwabo mu by'igisirikare byo byagumye hamwe baragwengera icyo gihe mu by'ubuhanganje bw'ibihugu impande zabo aho ngaho ibindi bihugu byarimo nabyo bizamuka cyane byitegura kubasimbura mu buhanganje bigahinduka nabyo great powers ahanini binyuze no mu rugendo rwo gushinga no guteza imbere ubukungu bushingiye ku mirimo y'inganda. Ibyo byari mu Butaliyano bwari bugeze mu bihe byiswe risorgimento cyangwa Italian unification ubwo ibice bitandukanye byabwo byigengaga byemeraga kwishyira hamwe bagahitamo inzira imwe y'iterambere rihuriweho munsi y'ubwami bumwe bw'Ubutaliyano. Ni ibihe kandi muri uwo mujyo hakurya abayapani nabo bari bageze mu bihe bise Meiji kuva mu 1868 kugera mu 1912. Ni ibihe abayapani bahitagamo kuva mu migenzereze gakondo bagahitamo nabo gukingura marembo mu buhahirane n'amahanga ndetse no gushinga igihugu kigendera kuri siyanse n'imirimo y'inganda bahereye ku gukopera uko abanyaburayi n'uburengerazuba bw'isi muri rusange barimo babigenza kimwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nuko nguko uhereye ubwo ngubwo nabo abayapani bazamukaga cyane batyo bagana mu nzira z'ubuhanganje nk'igihugu kwacyo nabo n'ubuhanganje bw'ibihugu ubwo ngubwo nabwo ikarita yabwo mwese yari misubirwamo ahagana mu 1900 noneho kuri rwa rutonde rwa bitanu by'ibihanganje by'isi hongerwaho Ubutaliyano Ubuyapani nabwo kimwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20 itsinda riraguka noneho ryitwa Eight Nation Alliance ihuriro ry'ibihugu munani ubwo ni nabo bari bayoboye isi muri ibyo bihe mu buhanganje aribo bagezweho mu kuyiganishaho bifuza. Ni ibihugu munani kuri urwo rutonde ubwo nyine bikabamo bya bindi bitanu hiyongeraho ibindi bitatu bishya byari bizanye n'ibihe bishya nabyo ari byo Ubutaliyano Ubuyapani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byiyongeraho nyine ibyo byageze ku buhanganje mu nama ya Vienne ubwongereza Ubufaransa Prusse Autriche n'u Burusiya. Kwa twabivuze kenshi ubuhanganje bw'amahanga nabwo bwagiye bugenwa hanini n'uruhare buri gihugu kwacyo cyagize mu ntambara zikomeye zabayeho mu isi ababarijwe ku ruhande rw'insinzi intambara zagiye zirangira aribo bihanganje bagena imirongo isikurikira aho harebwa kugeza ubu ngubu nk'intambara ibyiri ziswe izisi iya mbere n'amasezerano menshi yayisoje yarangiye ari ubuhanganje bubarizwa ku bihugu by'Ubwongereza Ubufaransa Ubutaliyano Ubuyapani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika abo ngabo aribo bicara bakagena noneho inzira isi cishamo ibyayo byose mu bihe byakurikiye irangira ry'iyo ntambara ya mbere y'isi nibo ahanini bari bamaze kuyitsinda. Abandi nabo bahoranye ubuhanganje bwarimo buzamuka harimo n'abandi bari baburambaye bamwe bituye hasi nk'ubwami bw'Abadage bwarasenywe bwari bumaze gutsindwa Ubudage bujya ku ruhande Autriche Hongrie ubwami nabwo bwatsinzwe bushwanyaguzwa mu duce duto twiganjemo ibihugu byigenga by'intege nke cyane nabyo ubwami bw'Abarusiya nabwo bwaraguye bwadukamo n'impinduramba twara zikomeye zahindaguraga byinshi hagati aho ubwo hadutse itsinda byise Big Four bane b'ibihangange Ubuyapani nabwo icyo gihe basa n'ababwigize impande ubwo noneho ubuhangange nyirizina ububwo bwongereza Ubufaransa Ubutaliyano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bonyine Big Four hari byinshi noneho bitumvikanyweho neza
hasigara noneho big 3 ubutaliyano bwiviramo bureka bongereza abafaransa n'abanyamerika abari bo bagena imirongo mishya yo gukurikizwa kuko ibyo bwasabaga ubutaliyano ngo batabwumvaga ubwa bari bo noneho abo batatu basigaye basigara na bwa buhanganjye bw'ijambo rivugwa isi yose ya nyuma y'intambara ya mbere y'isi akaba ari ryikurikiza nta nubwo byabaye ikibazo cyo kwicara ngo bihe uwo mwanya wo kugenzuza isi ubuhangange bwabyo kuri ibi bihugu bitatu Leta Zunze Ubumwe za Amerika abafaransa n'ubwongereza kuko ahubwo umuryango w'abibumbye icyo gihe wa League of Nations cyangwa Société des Nations nawo wafashe ibi bihugu bitatu nk'ibyibanze byatsinze intambara ya mbere y'isi bigahabwa noneho imyanya ihoraho mu nama yawo ku buryo kumugaragara byakoraga nyine nk'inama nyobozi yawo uwo muryango w'abibumbye cyakora nanone aho ngaho ubwo hari imyanya ine ihoraho igibwamo n'ubwongereza ubufaransa ubutaliyano n'ubuyapani kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagombaga kujya mu mwanya wa gatanu uhoraho mu nama y'umuryango w'abibumbye icyo gihe zanze kwinjiramo muri iyo league nyuma ubudage bwagiyemo bwongera kuvamo ubuyapani nabwo buvamo ahubwo ubumwe bw'abasoviyeti bari bwo nanone bwinjiramo ubuhangange bw'ibihugu nuko bwakomeje kugenda busubirwamo ubw'intambara ya kabiri y'isi nayo yadukaga isi y'ubuhangange bw'ibihugu yahise yigabanyamo ibice bibiri havuka amatsinda abiri rimwe riba aba allié ryari mu bwongereza n'ubufaransa ubushinwa burabasanga bigeze mu 1941 ubumwe bw'abasoviyeti nabwo bwinjira muri iri tsinda ry'aba allié bishyira hamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari bitsinda rikomeye intambara iraduka iranarwanwa iyo ya kabiri y'isi nyine hakaba hariho ku rundi ruhande irindi tsinda naryo ryiswe puissance de l'axe itsinda ry'ubudage ubutaliyano n'ubuyapani uru ni uruhande rwatsinzwe noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwongereza ubumwe bw'abasoviyeti n'ubushinwa intambara yarangiye bitwa Big Four bane batsinze intambara bane b'ibihangange gusumba abandi bose basigaye mu isi abari uko nguko banagarukwaho ndetse bagahimbwa four policemen abapolisi bane b'isi ubufaransa nabwo bwashyizwe muri iri tsinda rya bane bunahabwa nabwo umwanya uhoraho mu nama y'umutekano ya l'ONU babi bihangange bitanu byaganishije ibindi bihugu by'isi mu mirongo baganinyemo mu gihe kirekire nyuma y'intambara ya kabiri y'isi n'ubu mu gihe bakiyoboye iyi l'ONU ubuhangange bw'ibyemezo by'inama yayo bagenzura buracyaganisha byinshi mwese mu mirongo n'ibyemezo bafata ubwabo ni inama y'umutekano ya l'ONU andi mahanga atanasiba gusaba kwivugururwa igashyirwamo n'ibindi bihugu ibi ngibi abayiryamyeho nabo basara batabyumva ntibabura kwica amatwi bakabihorera naho rero uvanye ibihugu twakomeje kugarukaho byagiye bisimburana mu myanya yo kuba ibihangange mu bihe bitandukanye nyuma y'izi ntambara ebyiri zese none ibihugu by'ibihangange ubwabyo great powers cyangwa puissance mondiale ni inyito byasabye ko yongerwaho izindi nyito nyine nka middle na small powers ibihugu by'ubuhangange bugereranije n'ibindi by'ubuhangange buto buto hakaza n'ibindi bitabugira namba ariko haje n'ikindi cyiciro kidasanzwe noneho mu by'ubuhangange bw'ibihugu icyo kibi bihugu by'ubuhangange mpuzamahanga superpowers superpuissance iyo n'inyito nayo kubijyana n'ubuhangange bw'ibihugu yadukanywe bwa mbere na bwana William Thornton Rickett Fox bakunze kwita kenshi WTR Fox mu mpine yayo mazina ye mu 1944 uyu munyamerika yari umwarimu uzwi cyane mu masomo kuri politiki n'imibanire mpuzamahanga yigishaga muri kaminuza ya Columbia icyo gihe n'inyito cyangwa ijambo yakoresheje agaragaza ko ibihugu by'ubuhangange mpuzamahanga ubwo byari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwongereza n'ubumwe bw'abasoviyeti naho ibindi bisigaye ngo bikaba iby'ubuhangange bwo hagati no hagati hagakurikiraho ibindi bitabufite namba n'iby'ubuhangange buto buto gusa mu turere duto bibarizwamo twisi nyamara ubwo ku rutonde intambara ya kabiri y'isi yarangiye ubwongereza burimo buhananuka cyane mu buhangange butakaza umwanya wabwo muri ibyo bitatu by'ubuhangange bwagenzuraga isi hasigara ubumwe bw'abasoviyeti na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bonyine muri make mu myaka yakurikiye intambara za Napoleon mu Burayi kuva mu 1815 kugera mu myaka y'ibihumbi bibiri dore uko ikarita y'ubuhangange ku bihugu yagiye ihindagurika mwese mu 1815 ibihugu byari bihangange byari ubwami bwa Autriche ubwongereza ubufaransa Prusse n'uburusiya bigera mu 1878 ibyo bihugu ari Autriche Hongrie ubwongereza ubufaransa ubudage ubutaliyano n'uburusiya naho bigeze mu 1900 urutonde rubarizwaho Autriche Hongrie ubwongereza ubufaransa ubudage ubutaliyano ubuyapani uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1919 ibihugu by'ibihangange byahindutse ubwongereza ubufaransa ubutaliyano ubuyapani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika
bigera mu 1939 ari ubwongereza, ubufaransa, ubudage, ubutaliyano, ubuyapani, ubumwe bw'abasoviyeti na leta zunze ubumwe za Amerika. Naho intambara ya kabiri y'isi irangira mu 1945 ibihugu by'ibihangange mu isi ari ubwongereza, ubushinwa, ubumwe bw'abasoviyeti na leta zunze ubumwe za Amerika. Naho rero kuva mu mwaka w'2000 urutonde rw'ibihugu by'ibihangange mu isi ruriho ubwongereza, ubushinwa, ubufaransa, ubudage, ubutaliyano, ubuyapani na leta zunze ubumwe za Amerika. Uko niko rero ikarita y'ubuhangange ku bihugu yagishushangwa kugeza amagingo ya. Naho intambara y'ubutita niyo yahise ikurikira irangira ry'intambara ya kabiri y'isi, leta zunze ubumwe za Amerika zijya ku ruhande rumwe, ubumwe bw'abasoviyeti ku rundi, amahanga arakurikira maze ihangana riraramba. Intambara zashingiye ku kugonganisha amahame n'ubugenzuzi ku bindi bice by'isi ziraduka, ariko izi mpande zombi abasoviyeti n'abanyamerika bo ntabwo barwanye, ahubwo izo ntambara zibera mu bindi bihugu. Yitwa muri rusange intambara y'ubutiti ityo, kuko nyine ibi bihugu by'ubuhangange mpuzamahanga uko ari bibiri, abasoviyeti n'abanyamerika bo bategeze barwana byeruye, ahubwo intambara mu izina ryabo zikabera ahandi, bo bakazitera inkunga gusa. N'ibihe uruhande rw'ibihugu byari mu Buyapani, ubwongereza, ubufaransa n'ubudage bw'uburengerazuba bari kumwe na leta zunze ubumwe za Amerika, bo ku ruhande rwabo bazamukaga cyane nanone mu by'ubukungu, baniyubaka nyuma y'isengwa rihambaye ry'intambara ya kabiri y'isi. Cyakora nanone ubufaransa n'ubwongereza byagumanye ubuhangange bukomeye mu by'igisirikare nyuma y'iyi ntambara ya kabiri y'isi yari irangiye, bakomeza muri uwo mujyo n'ubundi mu ikoranabuhanga rikomeye rwose n'ingengo ngari y'imari yashorwaga mu gisirikare cyabo cyagumanye nacyo ubushobozi bwo gutumbagiza intambara kure cyane hakurya y'imipaka yabo, bakabasha kuba bakohereza ingabo zabo mu ntambara aho yabera hose mu isi. Nyamara ku rundi ruhande ntabwo byabujije gutangira kwibaza niba ari ibihugu bibiri byombi koko byakomeza gushyirwa ku rutonde rw'ibihugu by'ibihangange mu isi. Ni mu gihe ku rundi ruhande Ubushinwa bunafite abaturage benshi kurusha abandi mu isi, nabwo bwarimo buzamuka buhoro buhoro bwototera kubarwa mu bihugu by'ubuhangange, ari nako kandi ubukungu n'ingufu za gisirikare byabwo bizamuka, ariko buza guhura n'ibibazo kuko nyuma y'1949 Repubulika y'Ubushinwa yariho yatangiye kutakirwa nk'ubutegetsi bwonyine rukumbi buhagarariye Ubushinwa, ahubwo bakira noneho Repubulika ya Rwanda rw'Abashinwa mu 1971. Ibihugu byumvikanye mu itsinda rye by'ubuhangange kurusha ibindi mu isi, ubwo byahindutse byihariye imyanya ihoraho mu nama y'umutekano ya LONU, ndetse byumvikana neza ko ari nabyo ahubwo byonyine bigomba gukora ibishoboka byose, akaba ari nabyo byonyine bitunga intwaro kirimbuzi, ibindi byose bisigaye byanagerageza kuzigeraho, kwakira ubuhanga bwo kuzicura no kuzitunga, ibyo bikabibuzwa byaba ngombwa ahubwo bikanarwangwa mu ntambara kugira ngo bye kubigeraho. Ibyo byihariye uburenganzira bwo gutunga intwaro kirimbuzi byari Ubushinwa, Ubufaransa, Uburusiya, Ubwongereza na leta zunze ubumwe za Amerika, ariko kandi ubugenzuzi kuri iki ngiki ntabwo babugumanye kuko ubu hari n'ibindi bihugu nabyo byabaciye muri hominye birazicura kandi birazitunga barabizi. Cyakora nanone ibindi bihugu nabyo byakiriwe n'iri tsinda nk'ibihangange ariko bitagira imyanya ihoraho muri ya nama y'umutekano w'isi muri LONU, byabaye Ubudage n'Ubuyapani. Ku rundi ruhande nabwo ibintu byaje guhinduka mu buryo Ubushinwa, Ubufaransa, Uburusiya n'Ubwongereza, ubwo nabyo imbere ya leta zunze ubumwe za Amerika n'ubumwe bw'abasoviyeti byahindutse bihugu bito cyane mu by'ubuhangange, bizamuka mu yindi ntera byonyine y'ubuhangange mpuzamahanga, ibindi bisigara ari grande puissance mondiale cyangwa great powers, bigumaho mu gihe ubumwe bw'abasoviyeti na leta zunze ubumwe za Amerika byo byahindukaga iby'ubuhangange mpuzamahanga super powers, super puissance. Ariko nabwo uruhande rwa gikomunisti n'ubumwe bw'abasoviyeti baza kugwa, ubumwe bw'abasoviyeti burasenyuka, bituma noneho leta zunze ubumwe za Amerika zonyine zisigarana umwanya w'igihugu cy'igihangange mpuzamahanga cyonyine, ibindi bisigaye byose muri ibyo biguma mu mwanya w'ubuhangange gusa butari mpuzamahanga ku kigero kimwe n'izo leta zunze ubumwe za Amerika. Naho ku rundi ruhande Ubuyapani nabwo bwakiriwe kuri bitanu by'ubuhangange bibitsinda ryiswe P5+1, bitanu guteranya ikindi kimwe bihurira ku buhangange mu kugenzura isi biri mu biganza bya batanu bafite imyanya ihoraho mu nama y'umutekano ya LONU, Ubushinwa, Ubufaransa, Uburusiya n'Ubwongereza na leta zunze ubumwe za Amerika binafite buri kimwe uburenganzira bwo kubangamira imyanzuro yafatwa yose. Noneho kongeraho ubwo n'Ubuyapani byageze mu 2014 bigarukwaho nk'umunyandiko za Bwana Joshua Baron
k'Ubushinwa, Ubufaransa, Uburusiya, Ubudage, Ubuyapani, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari byo bihugu by'ibihangange mu isi. N'urutonde izindi mpande nazo zitabura kongeraho ibindi bihugu nk'Ubutaliyani hanini kuva mu bihe bya nyuma y'irangira ry'intambara ya kabiri y'isi. Nuko rero nanone mu buhangange bw'ibihugu haje mitsinda G7, G7 hongerwamo ubwo n'Ubutaliyani kuri bya bitanu bindi ndetse n'Ubudage bihinduka birindwi bityo iba G7 cyangwa G7. Uvanye hibi birindwi hari abandi nabo batabura kongeraho Ubuhindi nabwo ku rutonde rw'ibihugu byakwitwa iby'ibihangange ariko kikaba igihugu nanone kitavugwaho rumwe kuri iyi ngingo abandi bakagishyira mu by'ubuhangange buri hagati no hagati kigifite urundi rugendo rwo gukora ngo kizagere mu bindi by'ubuhangange bwumvikanwaho ibyo birindwi. Hagati aho ku rundi ruhande umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bwawo nk'itsinda ry'ibihugu byishyize hamwe mu Burayi na ufata undi mwanya w'ubuhangange bwawo ku buryo ugira ijambo ukanahagararirwa nko muri WTO umuryango ugenzura politiki mpuzamahanga z'ubucuruzi n'ubuhahirane hagati y'ibihugu ukongera kandi guhagararirwa muri G7 kimwe na G20 na ubwo ngubwo ariko kamera hanini nk'uko kwihuriza hamwe kw'Abadage, Abafaransa, Abongereza ngo bagire ijwi rinini kurushaho abone nabo biswe EU3. Ibihangange bitatu by'ubumwe bw'Uburayi ariko birangira bisigaye ari bibiri n'Ubudage n'Ubufaransa ubwo ngubwo kuvaho Ubwongereza buviriye muri ubu bumwe bw'abanyaburayi. Hagataho ni nako mu mayiraganisha ibihugu kuguhinduka ibihangange nabwo habarizwa Brazil n'Ubuhinde ariko abandi batu Buhindi bwo ntabwo bukiri muri iyo nzira bwarangije kubigeraho. Kugeza ubu ariko mu buryo bwihariye biracyafatwa ko mu by'ukuri ubuhangange nyabwo mu bihugu kimwe mu bibugena harimo n'uko kugira intebe ihoraho mu nama y'umutekano ya LONU. Mu gihe ubwo kandi ibindi bihugu nyine nka Brazil, Ubudage, Ubuhindi n'Ubuyapani nabyo bihuriye muri G4 hagambiriwe ahanini gushyigikira na bihangana na bitanu bifite ya myanya ihoraho mu bugenzuzi bw'umuryango w'abibumbye LONU ubwawo. Mu buhangange bw'ibihugu muri ibi bihe uretse ibyo bine kongeraho bya bindi bitanu hari n'izindi ntonde zongeramo Israheli kuri uwo mwanya w'ibihugu by'ibihangange mwese. Ubuhangange bw'ibihugu mu mateka y'isi amatsinda ibihugu byagiye byihurizamo bishingiye kuri iyo ngingo no gusigasira imyanya yabyo kuri ubwo buhangange bwanagenye ibyerekezo bya politiki mpuzamahanga ndetse n'uko byagiye bigenda ngo bamwe bagere kuri ubwo buhangange cyangwa se bavanwe ku rutonde rushyirweho abandi niyo ngingo muri rusange twagarutseho. Iki kiganiro ni inzira y'ibihe kuri Radio Rwanda buri ku isabato saa sita z'amanywa no ku wa kabiri saa mbiri mu ijoro. Ndi Alphonse Muhire Munana.